Imikino kameme itagenze neza kuko nta resulta ariko byose tugomba gushima Imana uko byagenze ni football ariko ndibaza nagukosoraho gato mu mikino ibiri twinjije mu gitego nago twabuze igitego gusa muri rusange na amanota tuba dushaka ariko iyo abantu babiri babakina umwe agomba kuboneka yeah. Nibaza ko icyo kibazo cyo kubangwa amezi abiri tudahemba iyo twumva amamirimiri n'ayandi ma ekipe nayo ameze nkatwe ntabwo ariyo yaba excuse nibaza ko twaje dushaka amanota atatu ariko ntabwo twakwirengagiza ko yari APR ari Rayon Sports ni ekipe ziri kurwanira igikombe ni ekipe tuba twifuza ko twazitsinda nk'uko natwe tubishaka ariko akazamo ikintu kigaragara ko ari le qualité baba bafite ziruti zacu ntabwo birengagije ama occasion nae mwarimo ari turayabona ariko tukazirata nibaza ko nicyo kibazo dufite mu busatirizi ariko tuzahora dukosora niko kazi kacu yeah. Chikuma arafite deux cartons jaunes. Adams yakinnye wamubonye ariko ntabwo ari hame ngo umukinnyi akine 90 minutes. Ashobora gukina 50, 45 icyo yaporta muri ekipe cyaba cyagenze neza yatangiye kunanirwa ukaba wamugomboza. Ntabwo ari kese yuko batari kurangiza match ni kese yuko rendement yabo itari guhura wenda n'iminota. Agomba kuba remplacement. Hari n'igihe habaho remplacement tactique byose ça compte muri football coach intego ubundi za Bugesera ni izihe ino saison imyanya umunani nk'ibisanzwe se ni ukutamanuka ni izihe intego za Bugesera nibaza ko tubonye umwanya w'umunani byaba byiza kurushaho tubonye wa gatandatu byaba byiza kurushaho icyo tugomba kumentena nuko ikipe igomba gushaka umwanya mwiza mu gihe championnat igomba kurangira Bugesera ku mwanya mwiza peu importe wari wose ariko turi muri premier division ariko ari umwanya mwiza